Josiane, Josiane! Karame, karame. Nani? Ntabwo mva umuntu uri gukomanga. Hanyuma? Genda ukingure. Ariko nawe ndicaye hamwe. None se ibyo ndimo umushinga iracyakorwa? Yihutije Josiane gase gufungura rwose. Inshuti yanjye, genda. Dimba na boroze naho ngiye. Ariko sister, man, usigaye Sisi cyangwa Dimba barira. Ako bakame bakame. Mpfa nagiye ngiye mu Byonyine banza urebe nk'umwanya wampagaritse hano ku muhanda, amafaranga yanjye. Nagiye ngiye kuzana moto, nsanga iracyari mu Moto se? igaraje. Moto izanwa n'amaguru, waje uyikoreye cyangwa? N'ubu iracyari mu igaraje, moto ntayo nazanye. Umva, Moto yanjye ifite ikibazo Ntabwo byumvikana. nasanze Ntabwo None se ubu ugiye byumvikana, ntabwo byumvikana, mwana. Twumvikane. Ajya agenda. Urabona ngewe nshobora kukurya moto? None se reka nkubaze. Ariko se none se ahubwo waje karibaho, none se ariko ntukajye. Oya, reka nkubaze. Byabaye. Reba amasaha wanyirije pfiriye ku muhanda, ndamubwira ngo mvuge gake, mvuge gake, se saa yanjye. Nyine ikibazo urasakuza, kandi nagiye ngiye kuzana moto nsanga ikiri mu igaraje. Amafaranga yawe se sinyafite? None se tubigenze? Ikibazo ni uko nahise nibagirwa, nkaza nkahita nza mu rugo. Rero nsubiza amafaranga Oya. yanjye nigende. Amafaranga gusa, inshuti, uzanye ibintu byawe, amafaranga nayafashe. None tubigenze dute? Ndaguha vitamine nke. None se si zihari, si ziri hano? Ndomereze vitamine rero nigende. Nta kibazo. Ubu bantegereje ba. None gusa nawe hakurya yoroshye, njye nakuvuze, inshuti yanjye. Aya mahani nawe uba wampemukiye. Oya. Gusa urabona. Amasaha 2 wamaze nari nahagera, njye nari ko wanaje, inshuti, nari Byihorere, nagusubiza. byihorere. Ha? Inshuti yanjye, abantu koko wabonaga koko. Banguka, banguka, mani, banguka. Oya, reka nze nkuzanire mwana vitamine zawe. None se wari uzi ko nakubeshyaga? Vitamine zirahari, reba. Irimo se? Reba neza tagira ngo ndakubeshya, vitamine hano kwa veterineri. Eh, sawa. Reba, none se urabona bitameze neza? Uba wigira ibiryo ahubwo uranagura kandi. Ako uba wampemukiye, mani, uba wampemukiye, uba wampemukiye. Reba amasaha n'amasaha. Banarira imana. Sawa. Ntawaguheza. Marigarita, rero narinje kugura hano intoryi zo guteka. Urampa 1000, ariko ntumpende. Ntabwo ndi buguhende rwose, intoryi zirahari. Uyu se we kacecetse yaje kureba iki? Njye naje kureba inyanya. Inyanya ntabwo zirera, uzaza ubutaha. Ariko rero nawe intoryi uraza kohereza umwana nimugoroba mvuye kwaha nzimuhe. Urahagera nka sangahe? Uhagera nka saa 11 za nimugoroba. Urakoze. Bite baka? Muri papa. Kumira cyane. None se kuryamye aho ngaho? Nari ndi hano nahunze kuroda bari gukubita ibintu by'amasafuriya n'amasahani, umutwe nkumva uri kugenda, nari naje kwiryamira aha ngaha. Nta kibazo kindi ufite? Oya, ntabwo nta kibazo mfite. Okay. Nabuze umwanya rero wo kugira ngo tuganire. Ushaka ko tuganira ku biki se? Hari umushinga nabapanze wo korora inkoko, numvaga nawe nagira ngo nguhuze nabo, nawe ufatanye nabo korora izo nkoko. Ba bahungu nabonye baje hano borora ibintu by'inkoko za kizungu za Harya wigeze kijyambere. ubabonaho? Nari nicaye hano umunsi Nabo baje. nabo. Papa, ibintu by'inkoko se njye ntabwo nabishobora. Ndabizi. France, madamu wanjye se, fisi yagiye he? Reba amasaha tumaze hano vraiment. Fisi rero ashobora kuba yagiye muri bwa bworozi bwabo bw'inkoko, yibagiwe atwara n'urufunguzo. Ubwo rero mbaye nigire ku isantere, wenda ndaza nsange yaje. Ako se? Ikihe kibazo se? Igihe cyose uzajya uhora unyita Florence, nanjye njye mpora nkwita Gakire. Claude, Karame, karame. ko ngeze hariya mu bubiko nkaburamo vitamini z'inkoko, ntabwo muzahano zaba zaragiye? Nta vitamine nigeze mbona. None se kari mwebwe muri aha ngaha, zaba zaragiye hehe? Ndabyumva, ariko urandenganya. Wanda wabaze Josiane cyangwa Bakame, ariko njye ntazo nabonye pe. Josiane ari hehe? Josiane hari aho yari agiye gatoya, ariko Bakame namubonye agiye ngo Ntabwo agaruka vuba se? Ntabwo yambwiye igihe agarukira. Gusa Bakame we mbonye yirambitse hariya. Reka nze mbaze Bakame. Yego, nta kibazo rwose. Abajura, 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 abajura. Humura, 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 Bakame. Humura. Mbonye abajura baje kwiba ba basore bafite inkoko y'epfiriya za kizungu, ba bandi bari hano. Ndwanye nabo ndabakubita, noneho bamena n'amagi. Humura. Amagi Humura, humura. barayamenya. Humura, uri mukuru. N'inzozi, n'inzozi kuri Inzozi. N'inzozi, humura. Noneho ndabona amasaha amfashe, hari amahugurwa ngiye kujyamo. Ihangane tubivugane mpindukiye. Nta kibazo papa, nta kibazo. Humura, humura. Mbega Bakame. Kigenda. Sawa rero, bayi, wohereza umwana. Murakoze, ndaza kumwohereza. Sawa nawe. Papa naramuhemukiye pe. Vitamine ze z'inkoko nagurishije Mugisha, ntabwo nagakwiye kuba narabikoze. None reba arazibuze. Papa ndamubangamiye, ndamubabaje, kandi nteje n'ibibazo abandi bana. Bakame aranze arananiranye hano muri uru rugo. Ewe, ibi ngibi sinzi nimba biri butugwe amahoro, kandi ni njyewe wabiteye rwose. Ha, ndaba ndeba. Kubona utekereza cyane ni ubuhoro. Shakoro, ni ibintu mba ntekereza. Nari ndi gutekereza, urabona biriya bintu batsindira bajya hanze. Buruse, nzi ko ari buruse, ariko niko Ubwoba narabitsindiye, nshaka kuzajya hanze, ariko mfite ubwoba bwo kugenda muri iriya ndege. Ugenda mu ndege se urabitinya? Kuro, ntabwo uzi. Wowe ugize amahirwe ubonye buruse, ariko birakunaniye, utangiye kugira Ntabwo ubwoba. ujya ubona ukuntu kizamuka kikirengeka. Ibintu nk'ibyo. Nibyo mbatinya. None se ubundi bosi yagiye? Papa se, papa anyuze hano yirukanka, umenya yakerewe, yambwiye ko ari gutegura inama. Ariko hari ibintu bijyanye na vitamine z'inkoko yambajije, azimbaza ababaye, mbona ari umuntu uri sérieux rwose. Ntabwo uzi aho ziri se? Ntazo nabonye. Korade, none se ubwo urabimbaza ngenda bizi? Ibyo ni ba papa baba babizi n'abororera. Namukoherejeho ngo akubazeho na Josiane. Ntabyo yambajije njyewe man, ni we mwebwe mugomba kubivuga, we na Josiane. Ya, yabimbajije mbona ababaye. Aya. Narindi mu kazi mpuze bijyanye n'urugendo yari afite, yari kwihuta, gusa ari bubikubaze naza. Simbizi man, simbizi ibintu by'inkoko njyewe. Ah, Bakame, Bakame. Kanigendere mu kazi, ariko wumve ko isaha yose agarukira arabikubaza. Niwe arabibaza, ni njyewe se? Ah, Bakame, ibyawe si Genda wewe. Mwana wanjye, ibibazo birateye. Sha ndagiye, urugo nduvuyemo. Umugisha ndahazi nta muntu wamenye papa nzaba hano njyewe. Reka, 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 nzabaze nawe. Fata uruhare nawe. Paka, ko wiruka cyane? Sha, ubu ngubu nakerewe, ngiye ku kibuga cy'indege, indege ubu irancitse. Ku kibuga cy'indege? Ubu ngiye hanze, ubu ndi Yo, kwihuta. ni amahirwe masadisi. Ndagiye. Uzashobora kugenda muri cya kintu kigendera mu kirere. Mpora ngenda nanagaruka, ahubwo uri kunyereza. Ariko Ndagiye. n'ubutaha nanjye nuza Oya, uzajya. nta kibazo, nzakujya, ubu ndagiye kabisa. Ubu nturi burambirwe fisi, ntatinda. Oya, ngenda mutegereza, nta kibazo. Ariko rero nawe. Akoze waje ubundi tukaba tujyanye, tukaba twitembera. Oya, ngenda mutegereza hano ahubwo, chéri, ubanguke, sibyo? Bye. Ndagaruka nako mu kanya. Nta kibazo. Ntakira bityo umuryango. Akantu se kagezemo hano cyane. Inkoko zacu rero zimaze kugera, inkoko zacu rero zimaze kugera ku musaruro ushimishije. Byatari mbonye amagi dusaruyemo muri uyu munsi. Zigenda zankoze zampaye none. Sha man. Ikibazo Ubundi, ni ukuba twunguka ntacyo bitwaye. Shyiramo hariya erizana za ntabwo. Ubundi tuzasubira ku isoko ryari? Ni vuba aha, ni vuba aha, tugomba kubipanga vuba aha. Ubwo twabonye ikibuti biragenda biza uburyo kimwe ko mwazireka zikabanza zikaguma. Muraho Marigari. Muraho neza. Yego yego. Kumuri ufite agafuka sugiye he? Ngiye mu murima w'intoryi, ngiye kwaha. Hey, nanjye wumvuye muri rwa rutoki rwanjye rwose nsanze rumeze nabi n'ibitoki babimaze. Ngiye kureba nuza Bakame kwa veterineri ame kamera zanjye. Bakame? Bakame duhuye ambwira ngo agiye ku kibuga cy'indege ubu yarenze. Ubu indege ntihagurutse. Yego ko mana, umva hashize nk'iminota 10 duhuye. Bakame guseze ahubwo ndagiye. Ubu se uramubona? Ndamufata byanze bikunze. Ya tuzamuke naha mu gitondo man. Twizamukire. Ahubwo man, uzi ko nari twari tugiye ntabateye story y'ukuntu byagenze cyagiye njya kuzana vitamine. Yewe sha ntabyo muzi ndaka. Umva narakuzamukiye burya. Urumva? Ngeze mu ikoni nkata nzamuka njya kwa veterineri. Bankubitanye na wa muhungu. Umwe bita Bakame. Umutipe arangije, ese man hari umuntu uzi ko ari umumotari? Inde? Bakame. Umutipe rero yankubise igipindi ngafite moto ngo nimugurize ngo 1000 ngajya kuyikura mu igaraje. Ubona nze tuzamuka. Andeka koraho nyine. Narahagaze ndagenda ndarambirwa. Warayamuhaye se? Yakoze amubwiye. Ayamuhaye. Ariko bara ayo ngayo yahebe. Ngo vitamine naje kuzibona. Narakugendeye ngezeyo. Nsanga umutipe yageze mu rugo kare. Urumva? Ako nasanze na veterineri ntawe uhari. Mutipe mwatatse ngampa amafaranga yanjye. Abarakugendeye azana vitamine. Amubaza se izi vitamine veterineri kari wowe ari kuzimpa bigenze bite? Umutipe arazima nyine mitanza gutya. Buriya veterineri nazibura. Nazibura. Ibyo nge ntago bindeba. Ikizima nuko ibyari binjyanye nabibonye. Nari nakubwiye ngo Bakame nagushuka. Aya mani ibyo na papi ibyo nta. Uriya Bakame ntago ari uwo kwisukira. Uziko muzatuma veterineri aduduka. Basi ni igiki cyamurangaga ko ari umumotari? Yari afite kasike mu ntoki. Iyo kasike buriya ntiyarabuze n'undi ayaka. Reka nkubaze, hari moto wamubonanye? Moto se? Wapi ngo yarambwiraga ngo agiye kuyizana mu igaraje. Ushobora gusanga niyo kasike yarayibye. None se ni ubwa mbere buriya ntiyarabuze ubu wateka umutwe. Sha twizamukire nyine. Bakame nimwongera guhura akagutekera. Iziko mwangomesheje bana. Iziko navuye mu rugo nsiga urufunguzo nabi. Tuzamuke mani, tuzamuke. Reka nirukanke mani ahubwo urufunguzo. Naribi uzinduke mani. Ndazinduka nta kibazo. Ngende naribi. Yawa. Yaha. Yewe. Mota, tugende mani. Mu mujyi ujya ugerayo. Mu mujyi ngerayo. Umujyi 300 ndafite. Oya, mu 300 ni makeya. Nangahe se musaza? Tugenda amafaranga atari 2000 yose mani. Musaza kugenda bana. Oya, ntabwo menda niyo tugerayo. Okay. Tugende ntaribi. Akira kasike.